uwo mukobwa namwise Zerine. Zerine. Yego. Zerine rero rifite igisobanuro gikomeye na ni combination y'amazina yiwe. Yego. Yitwa Tuyizere Honorine. Yego. Ugashyiramo na Irene bikete bikora Zerine. Yego. Zerine mu rurimi rumwe bivuga izahabu. Mu rundi rurimi bikavuga ururabo. Ururabo. Noneho rero ngewe ndabihuza mvuga ngo ni ururabo rw'izahabu. Wow. So mu bijyanye na n'ubuganga cyangwa se na chemical na chemistry ibintu nk'ibyo bivuga ni umuti ni anti-inflammatoire donc ugabanya ububabare. So nshobora kuhita mbwira ati izina rye ni umuti w'umukomeza ashobora kuhita wumva. Kuba izina mu rurimi rwe mu rurimi izina rye mu rurimi rumwe risobanura ururabo nta kintu kiza ku isi nk'ururabo abantu ishobora kundi indabo. Yego. Ni ukuvuga ngo kuri njye ni mwiza kuruta ibindi bintu byose. Ubundi mu yandi magambo hari igihe najya ntekereza ko abandi bakobwa babaho ubundi abandi bakobwa babaye abahungu. Yego. Icyo nzi kuri ino si habaho umukobwa umwe ni Zerine. Zerine disi. Urumva. Zaburi nshya. Bakunzi bazaburi nshya, nongeye kubasuza mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo. Ndabifuriza amahoro y'Imana ngo abane namwe. Iyi ni zaburi nshya, hanyuma nk'uko musanzwe mutumenyereye muzi neza yuko Imana yaduhamagariye kugira ngo tuvuge ubutumwa bwiza bugere mu mahanga yose, abantu bumve inkuru nziza y'agakiza ka Kristo. Uyu munsi rero twagendereye umwe mu bakozi b'Imana bakoze umurimo mu gihe kigoye cyane, ndetse navuga ngo imyaka itabimwemerera, ariko Imana iramushoboza, Imana ibana nawe, cyane ko umuntu wemeye guhereza umwanya Imana, Imana amukoresha kandi ikamukoresha iby'ubutwari. Uyu munsi rero twamugendereye, nzi neza yuko abantu bamukunda muri benshi cyane. Reka munyemerere tumuganirize, tumwakire kuri kamera za Zaburi nshya, hanyuma noneho dutangire tuganira. Mukozi Imana, uraho neza? Muraho neza Prezida. Yesu ashimwe cyane. Ahimbazwe umwami w'abami. Amen. Hanyuma ndakunda kumva iyo ugiye kuvuga Yesu neza ubanza gusuhuza abantu uri mu mbaraga z'umwuka wera. Ndagira ngo nsuhuze abakunzi bazabona icyo muri rusange, hanyuma noneho tuze gukomeza. Nongeye kubasuhuza bene data, ndetse kandi nongeye kwishimira kubana namwe kano kanya nk'uko dusanzwe bamwe tubana kuri Bohoka, ama audio ya Bohoka. Amazina yanjye nitwa Ruhogomanzi Irene. Duherukana hano mbasangiza ubuhamya mfite ikivugo kivuga ngo ndi umusore udasobetse mu karima ka Satani n'uri datoraguza ibyibonye ngaraga itigaragura mu bya Imana na gusigara gusa terafata icyo Kristo yifatiye ngize ikizanye n'abayumva. Ariko nk'uko mwagiye mubibona icyo kivugo ngiye kugisigira Prezida. Akende. Prezida aka kantu gakata. Nugakata nzabirekarama. Hanyuma Ruhogomanzi Irene, amakuru yawe? Makuru ni meza, ndashima Imana. Nejejwe no kongiye kubana n'abantu bo kuri Zaburi nshya. Tureba n'amaso ku yandi nyuma y'igihe kinini. Wenda ngiye nshobora kuba nari kubareba, ariko turacyakomeje kuba mu buzima bwo gukorera Imana, ndetse kandi bwo kuyishaka, kuyishakana umwete no kuyikundisha abandi. Prezida ntabwo biba byoroshye gukorera Imana uri umusore. Ntabwo biba byoroshye, ariko turashimira Imana ko yahamagaye Gideon, namubwira ati Gideon wowe ufite imbaraga zingana gute? Gideon nta mbaraga nyinshi yari afite, ariko Imana yamubwira ngo genda uko imbaraga zawe zingana. Nono Saduraka, Meshake na Abedenego bo bageze ahantu bakagombye kuyihakana. Hari ubuzima umuntu abamo bikaba ngombwa ko yakihakana Imana, kandi ukaba watangana rezo, ukaba watanga n'impamvu ye nk'uko bivuze zumvikana. Icya mbere nuruka hano, icya kabiri ntacyo mfite kinyemera gukora ibi ngibi. Ariko arabango naho Imana yacu itadukiza, hari ibintu bitazahindura status z'ubuzima bwacu tutari twagera muri gakondo yacu. Amen. Amen. Ndacyari wawe. Ndumva rero ntangiye gufashwa cyane, ariko duherukana hashize igihe kinini, waba ukibuka? Hashize nk'umwaka. Hashize nk'umwaka uri kuvuga imirimo y'Imana, uri kuvugana Imana yagukuye. Ndumva abantu baragize ibihe byiza cyane, abantu barushaho kukumenya, bajyaga bumva ubwiza, akavuga uyu muntu ubundi ibintu avuga, inkomoko yabyo ni iyihe, se Kristo yamukuye hehe. Ndumva abantu benshi barabashije gusobanukirwa neza Manzi Irene uwo ari we, hanyuma bakamenya imbaraga za Kristo zamukuye mu bubata bwa Satani zikamwinjiza mu bikari. Imana ishimwe cyane. Hanyuma uyu munsi rero twagusuye, ndumva umwuka wera ari kunyemeza kugira ibintu runaka tuganiraho, kandi aribuze kutuyobora. Ariko buriya hari igihe umuntu aba yibwira ibintu, Imana nayo ikibwira ibindi.
niyo mpamvu tugiye kubanza gusaba Imana izibane natwe kugira ngo noneho ize tube tubakanwa kuwiteka nyuma noneho Imana ivugire muri twebwe kugira ngo abantu dukurikiye baze kugira ikindi kintu bakire mu mitima yabo kandi gitume barushaho gutera intambwe bagana kuri Kristo. Amen. Ni karibu manzi. Data mwiza turagushimye, tugushimiye kuri Imana ikomeye, tugushimiye kuri Imana ivuga kandi bikaba. Waravuze ngo n'ukuri ngo tugutabaze uzadutabara, ngo ndetse kandi ngo mu gihe bikomeye no mu gihe byoroshye uzakomeza kwitwa Imana yacu. Mwami turagushimye ko uri Imana igiturinda twe tutabigize mu ruhare. Mwami turagushimiye ko uri Imana iturengera ikaturinda. Mwami ukaduhishira no mu mafoto yacu amwe twakagombye kuba dukora akatuma tugaragara ukuri. Turagushimye rero ko utita kunege nke zacu ahubwo ukabona ko mwami twaba umumaro mu gihe cyacu. Reka kano kanya mwami Imana uze kubana natwe, turarika mwuka wera kugira ngo abe hagati muri twe. Mwami njyewe ndetse na Plaisir na Tsiyeri uri kuri kamera n'abantu bazumva iki kiganiro, Data turasabye ngo kibakure ku rwego rumwe kibageze ku rundi. Turagusabye ngo mwami gushaka kwacu gukurweho, ubwenge bwacu bukurweho, maze Uwiteka uganirize imitima yacu mu izina rya Yesu Kristo. Ijambo aratubwira muri Malaki 3:16 ngo abo baho Uwiteka baraganiraga, ibitabo by'urwibutso bikandikwa. Mwami ndagusabye ngo ubwo tuganira n'abaduteze amatwi mwami haze kubaho kwandikwa kw'ibitabo by'urwibutso mwami, kuko tuzi neza ko icyo tugambiraho ari icyiza. Bana natwe kandi dushoboze, ukomeze waguru uyu murimo, ukomeze ushyigikire mwami Imana Zaburi nshya, ndetse kandi na buri umwe wese mwami wifuza gukomeza kwaguka mwami Imana kubwo kukumenya, umutera inyota yo kugira ngo ahishurirwe mwami ukuri kwawe mu izina rya Yesu Kristo. Nsenze shimira. Amen. Amen. Imana ishimwe kwije kubana natwe. Hanyuma Manzi Irene Rogo. Ubundi busanzwe twebwe Zaburi nshya urya wabona inkuru iryoshye, wabona umuntu uzwi mu Rwanda, wabona umuntu ukomeye cyane, ukababona na access yo kumugeraho kugira ngo mukorane ikiganiro. Ikiganiro gishobora kurebwa n'imbaga y'abantu benshi cyane, ishobora kugira impact runaka itari ya gospel cyangwa itari y'ubutumwa bwiza, ikaba yagera kure cyane. Ariko twe nka Zabunisha akagira undi mwuka cyangwa irindi jwi ritubwira ngo no, uriya muntu ntago wemerewe kujya kumasura. Ariko uyu mugoroba amasaha nk'aya ngaya umwuka wera w'Imana yatwemeje kuza kugusura nk'umukozi w'Imana. Ubundi nkawe we Manzi, umusore w'inzobe umusore uhora yishimye afite umunezero, ubundi uri muntu ki imbere y'Imana? Ubundi ijambo ry'Imana tubwira ngo ubundi ngo kera twari abo kugirirwa umujinya nk'abandi bose, twari nabo kurimbuka. Ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi yaduhinduranye bazima na Kristo, ubundi wowe wiyumva nk'iki imbere y'Imana? Buriya rero hariho ibintu cyangwa se ari imvugo abantu bakoresha njyewe najya nkoresha. Njye ntabwo ndi umukozi w'Imana. Abantu mwumva Zaburi nshya rwose ntibize kubagusha. Njye ntabwo ndi umukozi w'Imana. Umukozi akorera igiciro cyangwa se haba hari igihembo agomba guhabwa. Icyo rero iyo kibuze ntabwo aba akiri umukozi. Hari igihe aba umuretwa, hari igihe aba inshuti, hari igihe aba ikindi kintu nawe wenda bitewe n'ubusobanuro. Genda umwana w'Imana. Uri umwana w'Imana imbere y'Imana. Imbere umva Yohana, reka mbahe ahantu mujya kubishaka. Yohana igice cya 12:12 ngo abamwemeye bakamwizera bakizera izina rye, ngo yabahaye yabahinduye kuba abana b'Imana. Kuko Bibiliya itwereka ko twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ngo kandi nabwo twari abo kubabarirwa, twari abo gutabwa. Icyo gihe habagaho gutamba ibitambo kugira ngo umuntu ababarirwe ibyaha bye. Ariko umva ikintu gitangaje, ngo Kristo araza ngo kugira ngo akureho urusika ikintu cyadutandukanye kanyaga n'Imana. Noneho niturangiza kandi ngo tuve mu cyiciro kubwo kumwizera cy'abanyabyaha twitwa abana b'Imana. Noneho iyo umaze kugera muri iyo famiye rero y'abana b'Imana cyangwa se muri umuryango w'abana b'Imana, njye nawe ntabwo habakiriho umunyarwanda, umurundi, umukongomani, umugande, umusenegare, umuzungu, umwirabura, ntago haba hariho umuhutu, umututsi, umutwa, ntago haba hariho umuremure, umugufiya. Ibyo bintu byose bihita bisibangana tukitwa abana b'Imana. Niyo mpamvu njye imbere y'Imana rero nk'uko wabimbajije, njye nibona nk'umwana w'Imana. Abantu bavanga uyu mukozi w'Imana, oya,
umukozi w'Imana ni umuntu ukora yego akorera ibihembo ariko twebwe nago dukorera ibihembo ugiye kureba usanze utekereje ugasanga ko ukavuga ko uyu musore n'ukorera ibihembo ibi ngibi wiri gukora by'ibiganiro buhamya inyigisho wabireka yego kubera ko wageraho gacika intege wabikora ejo wabura umuntu ugutera inkunga ukabireka ariko kubera ko iyo ukora mu isambo ya so niyo ya ataguhemba uravuga ngo ndishimira ko data atera imbere niyo mpamvu biriva ngo twebwe ubwacu ngo ntago tujya dusinzira ntago dufite umwanya wo gusinzira Yesu yabivuze neza ara turavuga ngo erega mwiriye gukora umurimo wa data hakirikare butari bwira haleluya haleluya bene data mu nkuru iki reka babwize ukuri umva mureke dukorera Imana uzi ko nihemba neza ayi Agira neza mana we uzikurinda mana we data we uzikurinda Yesu we uzikurinda mana we uzikurinda ariko wambabari ko Imana igira neza amen amen hanyuma haleluya kandi turimo tuvuga impamvu yo kuba twagusuye impamvu yumvikanye no kuri umwana w'Imana ndumwana w'Imana zaburi kijya abana b'Imana gusa haleluya nawe dukurikira umwana w'Imana abashaka kuba abana b'Imana bo baradukurikira n'abana b'Imana nabo bakadukurikira ariko dusura babaye abana b'Imana kugira ngo baduhe ibihamya yuko Imana iriho ubwo buhamya turabufite abaheburayo 12 baravuga ngo kuko dukikijwe n'abahamya bangana gutyo dutumbire nde Kristo wenyine we banze ryo kwizerwa amen hanyuma manzi ndajya ngo tubwire uwabaye umwana w'Imana ryari ese byagenze to kugira ngo uhinduke umwana w'Imana kuko ubu dufite abasore benshi bashaka kureka kuvuga ati uyu muntu koko ubundi uyu muntu ashaka kuba yabaye mu Kristo yabaye mu rukundo yabaye nka babasazeho twiriho tubona bagenda ese uwasaze ryari byagenze gute ibisazi by'Imana rero ukuntu bifata nta muntu bigiramo uruhare Bibiliya tubwira mu Efeso 2:8 ngo nubuntu bugeretse ku bundi nubuntu bw'Imana gukizwa na muntu bihitamo mu buhamya nigeze kubaha nkabona kuri Zaburi nshya cyangwa kuri Bohoka TV guko nange gutangwa n'umukobwa kugira ngo nambe igitambo kiragihe nari ndi mu buzima navuga ngo bwo gukora ibyo nshaka nanywaga ibyo byabwenge nakoraga ubuzima bwo hanze nk'ubwo abandi bakora bw'abasore bijya bigora cyane n'abantu twaba twarabanye cyangwa twahoye ngo basi Irene yakizwa aramukakijijwe ngo na satana azasaba imbabazi urumva ariko twasubiramo twumve ngo nindamuka nkijijwe cyangwa se nindamuka mpindutse kwa satani azakizwa cyangwa azasaba imbabazi kubera iki bari banziho yuko nari umunyadutendo twinshi ariko kimwe utumwa mutuntu wari uzwiho cyane n'utuwe sha rero buriya cyambere nzi cyo nuko hari umubyini wande babandi babyina danse hari ibiririmbo nasubiramo nyine abantu bahita bavuga ngo ibyo bintu ngo toka oya nibihamya byo kwa Yesu Kristo agukuye nyine nakundaga kuririmba kandi nkaririmba ibiririmbo bidahesheje Imana icyubahiro kwinterpreta urumva ntago nabisubiramo ndikumva ari ibiri Imana akosheje ikara mbere nabivugaga nkumva ntahita mbivuga kugira ngo nemeze abantu ko nabikoraga ariko zikuntu Yeremiya 15:19 avuga ngo nuhindukira ugakora ibishimwa mu bigawa urimo urabyumva guhindukira ntagari kuvuga ngo nuhinduka nuhindukire ibuka ikintu kigeze kuba gikomeye kuri mukaroti baravuze ngo avisodomu nibarangiza ngo bahindukire bajye ntihagire umuntu ureba inyuma ariko ahindukiye arebye inyuma bihita bimurangirana ngo nuhindukira rero ugakura ibishimwa mu bigabo umva ikintu gitangaje ngo akanwa kawe kazaba nk'akanwa k'Uwiteka uyu munsi hano ni umuntu udukurikiye wamaze guhindukira akavuga ngo hari ibintu ndetse ugera ku rwego perezida kambwiza ku rugera ku rwego utakivuga ibintu byawe ukavuga ibiturutse iyo uvuze ibintu biri muri wowe akenshi hari igihe Imana izi biherekeje kuko ijambo ritwereka ko iherekeje ijambo ry'abagaragu bayo none niho uzasanga hari imibereho ya benshi ihinduka ku byo wavuze ku byo wakoze kubera iki ubuzima bwawe bwagizanye impinduka urumva rero ndi kuvuga ku kintu cyo kugira ngo mpinduke mure na Kristo navuga ko bidamaze igihe kinini mu minsi yashize n'indimo ndafeta niba ari imyaka ajya ningaheraka mbyibuke neza ariko nge celebre imyaka maze ndi mu murimo kenshi nari maze imyaka 7 ukishijwe uri mu murimo ndi mu murimo urumva ndi mu murimo imyaka 7 kuri uwo mwaka wa 7 Imana yankore igitangaza itimemba gift nziza iranije kumemba gift nziza nari nujuje imyaka 30 mirongo itatu yuzuye ufite imyaka 30 none se wari uzi ko ngana nawe ifunze
akusaka gasore ndezire ndakuruta ndakuruta bise yi mirongo itatu yuzuye none none umva umva itihura mu na myaka 30 Yesu yabaye hano kwisaga akoramo umurimo hanyuma akabuga tangira gukora umurimo eta yuzuza yakarindwi y'Imana uri mu murimo umwuzure w'Imana itugwa gift ikomeye gift ikomeye ariko uyu munsi wa none ndi kuvuga ko ubu ngubu nibwo nangiye gukorera Imana ubundi kiragiye nasaga nkaho ndi mu butayo natinze muri ruko igice cy'amero murongo wa 80 hari abantu njye mbibwira bakavuga ngo se ngo ibyo ngicyo cyanditswe kibaho haravuga ngo umwana arakura ngakura mu butayo agwiza imbaraga ari mu butayo hari ahantu gera ukaba mu butayo urumva hamujya no kubwiriza wambaye inkweto waza muri gisugi suka buzi neza ko kiri bita kijyangwa nwa ariko kubera Imana yego agakora sitwavuze ngo uzikurinda mana we uzikurinda data we uzikurinda ugira neza bugacya bukirugira neza mana ugira neza bugacya bukirugira neza mana mana uri mana mana ho wankuye data ho wankuye mana ho wankuye yageze hano amarira atangira kuza kwa tanibuka hano Imana yankuye bro mana uri papa ariko ibaze kugira ngo uri kuvuga ngo ahantu huriye na Yesu ibaze kugira ngo usange agakiza ufite utarakarazwe n'ababyeyi ababyeyi ntago bakakuraga ari ikintu baraga abana hari ababyeyi benshi badukurikiye kano kanya bitaba ngo mfashe umwanzuro uko umwana wanjye mujyana kwa muganga nabyanga ko mbimuraga babimutere mu rushinge ariko Yesu akagusanga bibiravuga muri Zaburi ngikizwa amazi Zaburi ya 40 umurongo wa 7 ndahakunda cyane ngo nategereje uwiteka nihanganye ngo arangije ngo akura ikirenge cyanjye mu isayo y'ibyondo ngo anshyira ku rutare urumva yadukuye ahantu ibaza ariko bibiravuga ngo namuciyeho ngo sanga yigaragura mu ivata mu byondo mu mwanda ndangije ngo mukuramo kugira mwereke kugira neza kwanjye Imana yavuze ngo baho tubaho hanyuma manzi imbarutso gukizwa kawe yagenze gute ndagira ngo ubwire abantu kugira neza kw'Imana impamvu Imana yemeye kuguhwa ubuzima ikaguha kubaho ikakubwira ngo baho ikaba uno munsi wa none uhagaze imbere y'imbaga y'abantu benshi kubavuga kugira neza kw'Imana nuko Imana hari abandi bantu ishaka guhereza ubuzima hari abantu Imana ishaka kuvana mu bubata mu buretwa bw'ibyaha cyane cyane urubyiruko abantu bibwira yuko uko Imana yabaremye atari abantu bakwiriye kwitwara gutya bakwiriye badakwiriye kumera gutya badakwiriye kumera gutya ahubwo bakumva bakwiriye kunezeza imibiri yabo no kunezeza kunezererwa isi ndagira ngo tubwire imbarutso yo gukizwa kwawe ahantu Kristo yategekeye ngo baho sinzi nandi buvuge ahantu nari nuye cyangwa saho nabaga icyo gihe ariko nje nje nabanaga na onkre nabanaga na onkre mu rugo basenga nigeze kubabwira aho barasengaga nasanga bari gusenga bakamfata bakankurura bakanjyana mu cyumba bakajya bansenga bankubita ibiganza bakavuga mu ndimi bagahanura tirene ati Imana izakugira umuntu ukomeye Imana izagukoresha umurimo ukomeye uzafasha abantu benshi kumenya Kristo bakabimbwira ariko icyo gihe ntago nari mfite amatwi yo kumva ibyo bintu numvaga barimo barambeshya numvaga ari ibintu bya nkabwa ateriki yo mana yazaje kabinyibwirira rero hari giye wanga kumva binyuze mu bakozi bayo bekamera nka mugani bavanga wanze kumvira se yumvijere ibyo rero hari abantu batete umva umugani hari giye amajeri nibwo twadusimba dusakuza ninjoro irere iyo wanze kumvira ababyeyi barakwirukana ukajya kurara hanze icyo gihe rero yutangiye kumva turi kwanga twitwe turi gusakuza uratwumva ugatega amatwi ukumva na ritime yatwa rero muri cyo gihe niho naje guhura na mukobwa nigeze kubasangiza ubuhamya azafite gahunda misiyo ye ariko Imana irabihishura inyereka ko nubwo cyari igihe cyo kuba nafatwa nawe ngo ankoreshe ibidakwiriye kandi nawe wari umugambi w'Imana ku buzima bwanjye ndagira ngo wenda use nk'uwatsindagira neza kugira ngo twumve ukuntu Imana yaje kukurokora hanyuma akarina guhera ubuzima nyabuzima ikintu ahangaye cyo nababwira nuko ikintu ubutekereza ko ushobora kuba wakora Imana itakirimo ntabwo bikunda muri icyo gihe rero njye numvaga ko njye ubwanjye nihagije nishoboye kandi kunezerwa mu buzima bw'isi nta kintu bintwaye ari ibintu byiza ariko Imana ikabona ko muri njyewe umuhate n'umwete mfite ishobora kubikoresha buriya hari ikintu gitangaje ntabwo Imana ikurikira mu muntu kuba afite amashuri menshi kuba azi gusobanura ibintu neza gusa hari ibintu byinshi Imana ishobora kugenderaho
nje nagiraga umwete nabibwiye abantu ko ikintu ngiyemo ngiyewe ntago nzi kugenda igice mu nzoga naragenda zinywa mu nzoga ndagenda ndasinda nkajya mpinduka twatsi harabasore mwazari akintu kiganira twabanye batahaga bametse urumva imana igukwe muri ubwo buzima ikabona wa mwete n'ishaka bashiraga muri bya bintu ishaka kugira ngo ibibyaze ibyiza noneho urugero ngenja ni referaho cyane mbona ko ari Paulo Paulo yatotezaga ubwoko bw'Imana ashizemo imbaraga nyinshi cyane Imana yavangura umuntu ahindutse agakoresha zirambaraga noneho mu guhindura abantu yakora kurusha zirana umwa 12 ngaho zanyereka izindi ntumwa zanditse bitabo nk'ibyo muri bibiri ntazo urumva rero icyo gihe ubuzima bwanje bwari mu buzima navanga ubw'amanegeka Imana yavangura reka mukure mu manegeka noneho ubwo umwuka pana mu buzima busanzwe noneho mushyire ku rutare mwereke Kristo rero uwo mukobwa aje mu buzima bwanjye misiyo yari kugira ngo dukundane yagombaga gukodesha mu rugo kwa onkera amwe nakubwiraga nabaga afite gahunda yo kugira ngo azahature ubundi asoze misiyo yiwe yo kugira ngo antware ankoreshe yasengeraga mu barangi yasengeraga mu barangi kandi abantu barabaza barangi imbaraga zabo baba Uganda murabazi ubwo bakora n'iki aho rero niho yakoreraga biza kurangira rero gahunda yari afite zisenyutse kuri njyewe zidakunze Imana irahitambika hari indirimbo yatasiye nkunda cyane ivango Yesu yanabaye haburaho gatoya simba nyiriho Satani yari yansabye inama zari zakozwe bitugukwa hayari yatanzwe Yesu wanjye arandengera icyo navuga nuko aya magambo donc ashushanya ubuzima bwanjye nange haburagaho gatoya nicyo gihe rero nafashwe ndushaho kwegera Imana kandi uyu munsi none mfite ubuhamya bufite ibihamya bifatika kuko umuntu nzi mu myaka yatambutse uyu munsi none iyo duhweta vango hari icyo Yesu yakoze kubera iki narakizwa nari mfite ibintu by'umuvano ku maso biriho uzi bikuvuna mfite kubera ibyo by'ubwenge ariko uyu munsi none nekereza ko ushaka kwita umbono kayita bati se ibyo nkuvugeze uzigira kubera iki Yesu yaje nagahindura ku mutima gusa anaguha comportement zuko witwara ukarinda ubuzima bwawe urumva Yesu rafite umuro hanyuma manzi ni kuvuga ngo mu yandi magambo umuntu wese wakenera kuba ya kusaba ngo muhe ubuhamya bwo kuri Imana ishobora kumara umuntu inyota y'inzoga n'ibyo bwenge n'urumogi narumwe imyaka 7 bro wakwicara ukamubwira uburyo Imana yakubatuye kuri icyo kintu ndakubwira ngo hari ukuntu umunavango wenda naretse ibiyobyabwenge ngo ariko uyu munsi wa none ngo hari igihe ngo mbibona ngo nkumva ka ngo icyaka kiraje agatima karakubise ikamubwiza ukuri kumwe Paul yavuze ngo ngo ibyakera ngo mbibona nk'ibitabwe ngo naretse byose kubwo gukurikira Kristo yego nta nyota ngira yabyo wao nta niyo nagira pe Imana ishimwe cyane nuko Imana ibiraguhamagaye urangije rero iyo Imana ihamagaye umuntu atangira gukora umurimo mu rugo rwase ari nako twahereye tuvuga ngo uyu umuntu ahindutse umwana w'Imana nyine akorera Imana kubw'inyungu za se Imana ibikwinjije mu murimo watangiye umurimo washize imyaka 7 utangiye umurimo ukora kugeza ubu ngubu mu rugo rwaso niwe murimo wawutangiye gute kugeza ubu ngubu dore ko tubwiye ko ubu ngubu ari bugiye kuwutangira neza najya ngo tugere hari ahantu batubwiye ngo ku myaka 30 imyaka 30 Imana impaye gift ikomeye cyane shaka iyo gift murimo mfite nahawe no kubwiriza ubutumwa bwiza yego no kubwiriza ubutumwa bwiza ndetse kandi muri bwa butumwa bukera imbuto yego no kuvuga ngo narakijijwe ndabikunda ariko nkabona hanze hano twita mu idini cyangwa se muri aya matorero yose harimo kubwirizwa ubutumwa ariko abantu bakabubwiriza ukabona ntago berekeza abantu ku musaraba none nsoma icyanditswe kiravango harabahagaze ku marembo urumva ngo ntago binjira ntanubwo bemera abandi kugira gute kwinjira numva ndatunguye nabase kubera iki noneho ndi kubyibazaho Imana imi ijambo riboneka muri Yesaya 13:2 ngo nimushinge ibendera ku musozi w'umuremure wo mu butayu ngo mubarangure baze mu mfura z'Imana iyo jambo narwanye naryo nabati se umuntu ashinge ibendera ku musozi w'umuremure wo mu butayu gute niho nahise nangira ivuga butumwa mu audio nangira ivuga butumwa mu nyandiko ku ma Facebook social media hose nkajya nkora ama audio wa WhatsApp nkora ama group yo kuri WhatsApp icyo gihe hari muri 2013 ndabitangira ndabikora
noneho habaho ikintu cyo kubikora kandi ari umuhamagaro donc ufite n'inyota yabyo mbikunze sinacika intege ndabikora mbona abantu benshi bagenda bafashwa abafashwa mu bikorwa by'urukundo abafashwa mu buryo bw'umwuka nyine bikagenda binyereka ko Imana ishyigikiye eh none muri icyo gihe nakomeje kugenda narwana n'intambara nyinshi zitandukanye harimo intambara z'amashyari mu murimo ibintu byinshi bigiye bitandukanye ariko ikintu cyagiye kinshimisha nabonye ibyo bintu biragenda bikorwa nkabona arababikora mu buryo butari bwiza nabako ibi bintu dukora ibi bintu tujyamo ese mu byukuri nihe mpamvu harababikora gutya yego cyo genza kujya kwiga Uganda theology niga imyaka 3 nge nago nagiye kwiga theology nshaka kugira ngo menye ngo ese ni iki imana ibaho cyangwa nagibo nagiye kugira ngo menye ese ibintu bivugwa muri bibiliya kuki abantu babikoresha kuriye ngeze rero ngira amahirwe niga theology yo mu kigo kimwe cy'abakoreya ntago ari babantu baza ngo baguhereze ibintu ngo bakubwire ngo ugomba gukurikiza imigenzo ngo iyi ngiyi ni blo baragiye banyihera ikintu cyose cyitwa ngo ukuri ukuri ba mukuri kose n'ibinyoma barabinyereka barambira ngo wihitiremo yabate okay ntangireka mite mukuri ndahita mu bibiliya yego ahantu nigaga iyo utakoraga devotion ugasiba gatatu bahitaga bakwirukana eh sa 10 nimwe agombaga kuba byutse bagiye muri nibature gusenga ntago icyo bari bashyize imbere ari uko kwigisha amateka ya bibiliya uko yanditswe n'iki icyo bashyize imbere umva nukwandika no gusenga nibature kugira ngo bakurere mu buryo bw'umwuka ikindi kandi none ukagira agakayi wandikamo nyine ese ubuzima bwanjye ejo ko bwije nuko bukeye bigenda bihinduka gute bigenda bigenda gute urumva nyuma rero uko nagendaga ndushaho gukunda Imana ndushaho no gusobanukirwa ndushaho kugenda nkora ivuga butumwa gutyo uyu munsi none bamwe banzi kuri social media ariko nahandi hasanzwe mu sengero nge najye nkabwiriza tukavuga ubutumwa muri mugakorwa kandi abantu bakarushaho kugenda bahembuka bakizwa waho dusubiye inyuma gatoya harano batubwiye ngo wakoze umurimo mu gihe kigoye cyane uri mu butayu bikugoye cyane aho waduhaye nura murongo utubwira ngo uwo mwana arakura akura mu butayu agwiza imbaraga ni bihe bintu wanyuzemo bikugoye byatumye umurimo w'Imana n'umukora wokoze ufite ibibazo cyangwa ibigeragezo byinshi buriya na murimo uba utagira amavunane cyangwa utagira utanani udatumunanirwa uko nakoraga cyangwa se uko murimo wakorwaga kose nakubwira ngo hari ibintu bimwe uhora nabyo bigakubera ubutayi yego bimwe abigize mu ruhare cyangwa se utabigize mu ruhare yego yego umwe mu butayi ronahuraga nabwo cyambere buri kintu gikomeye gukorera Imana uri umusore yego wizerwa gake cyane gukorera Imana uri umusore wizerwa gake cyane ikindi gukora uyu murimo usaba financial amafaranga yego yego uri bukenera amafaranga ari butumi ibintu bitambuka uri bukenera amafaranga ari butumi ibintu giye gukora bikomeza nibihagarare gusa muri ubwo butayu Imana yagiye ibindindiramo kandi kancira kanzu ikamereza ikama gacucu ko kogamamo mu gihe gitoya izuba rya zikongera ikare uko nibigenza ariko ikintu nshimira Imana n'uyu munsi none ngishima nuko yo inkunda kuruta uko njye mbitekereza ikindi Imana ntago ikoresha donc ibiti n'amabuye ikoresha abantu yego abantu bibwira ko iyo dusenze ngo mwijuru have umugisha ngo ariho hamanuka amafaranga hamanuka iki mwijuru hamanuka imvura hamanuka umugisha ibindi bisigaye uzabibona mu bantu nabonye abantu barimo Imana rero uyu munsi wane nashimira abantu bakurikira Zaburinshya benshi ni wenda tubonanye ari ubwa mbere ariko ari bamwe bakurikira Zaburinshya dusanzwe dufite ukuntu duhura kuri bohoka nabashimira Imana ibaho umugisha muri uko gukora Imana bagiye basangiza abandi inyigisho zikagera kure abantu bakazumva abantu bakazikunda ariko muri bwa butayo nuhigimye aravanga bavuze hari ibintu uhura nabyo byinshi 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 ariko numbwire ngo nze kukubwira ngo uvuge icya mbere cya kare ngo basi mbwira bitatu ariko nawe uri umusore urabizi yego twihuse ivugabutumwa wagiye ukora cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga ari nawe wagiye ukorera umurimo cyane no mu ma eglise agiye atandukanye wagiye ubona ingaruka nziza cyangwa se wagiye ubona umusaruro wazo ubona abantu bakira Kristo baza ku Mana bitewe n'ibyo Imana yashyize mu kanwa kawe muvandi ibi bintu iyo ubikora kenshi ari igihe ugira kurwanywa yego ukarwanywa n'abantu ndetse n'uwakaba yakubere akureberera cyangwa se
agufasha akaba ari no ubwa mbere no mu kukurwanya yego kubera iki uri murakora muri platform atakoreyemo yego kandi wende ufite ukuntu uri muraboneka cyangwa uri kugaragara wakifuza ko Imana yawe isubira inyuma dufite ikibazo uyu munsi wa none cy'abantu batahamagariwe kugira ngo bazana abantu kuri Kristo cyangwa se bafashe impano abantu bafite zikure ahubwo bakazipfukirana bakagushyiraho nk'amananiza cyangwa se ibintu bishobora gutuma utagira ahantu renga ubwo ni wa mudemoni w'ishyari rero iryo ni ishyari ikintu cyambere nahuye mo nacyo kigoye ni ishyari ishyari mu murimo abakuvuga nabi ubura hari giye wigisha ijambo rikaze rikakugeraho wowe rikakugerageza mu migani haravuga ngo ijambo ryose riragerageza hari giye uvuga ngo Imana ni urukundo bikaba ngombwa kugaragaza rwa rukundo kuko rufite muri wowe none nuje kurubwira abandi ahubwo kugaragaza urumva ibyo nigisha abantu gutwara intwaro z'Imana kuba abanyakuri gukiranuka kwizera Imana gusenga biba ngombwa ko noneho zantwaro ngomba kuzambara muri icyo gihe byari bigoye ariko ikintu nabonye gikomeye cyane muri uyu murimo kinanejeje ni ukubona message y'umuntu ikubwira ngo ndetse ubusambanyi ndetse kwikinisha ndetse kwiba ndetse ubujura umuntu akakubwira ibintu byose yagiye areka akubwira ati yama audio ujyuma mu gitondo kuri WhatsApp yanjye inbox ari ama audio yatumye umunsi wa none boss umutima we uhinduka ama promotion mu kazi gute ngo wanyigishe ko umugisha umuntu awukorera umugisha atari ikintu umuntu ategereza nanjye nafashe Kristo mugira ubuzima bwanjye aramindura nditwararika ndakiranuka ku kanini na gatoya none bamfashe mu bakozi binyangamugayo ukumva umuntu abaye promoted hari abantu kwa kuni musenga uvatire kansenge gukora nuko Imana umuntu akagubira indwara yakize mu musengeye utakekaga abo wasengeye babonye urubyaro kandi utari washaka abo wagiriye ni inama hari n'igihe wagira ngo icyo ukasanga n'urugero ngiye gutanga ariko sibwo hari ngombwa kanshi ngiye nako nkunda gutanga ingero z'abantu ni umuntu nagira inama ngiye nako nari nubatse icyo gihe ariko byari ibintu byumvikana ubu okay nacho urumva yaragiye ku divorce afite abana b'abakobwa bakuru bari hejuru y'imyaka 16 19 ndafite 21 kubera ko yapfuye n'umugabo yoherezaga amafaranga muri Afrika mu bintu atamenya amafaranga akaba ariyo bakoresha none harambwira ati ibi bintu ni ibiki ko numva ndambiwe ninjye ukorera urugo amafaranga sinza ahantu ayashyira amenya afite abagore muri Afrika ndamubwira ati rero icyambere ukwiriye kumenya mwicare muganire nimuganire ibintu bizatunga nambwira ati twaragane nako nageze ngo ubungubu tunavuganirega ngo nagiye navuye mu rugo n'abakobwa banjye ndabafite nambwira ati tekereza kabi wabukanye mumaranye iyo myaka yose n'abana mufite irenga imyaka hafi 25 w'abana none utekereza ko umukobwa utangiye kwahukana akureba uri nyina akagombye kumuhura ugero rwiza nagera mu rugwe we bizagenda gute abitekerejeho aravata ariko uzwi igikene ari cyo reka nisubirire mu rugo nta mpamvu yo kugira ngo nahukane n'abandi gutanga urugero rutari rwiza aranyije namubwira ati reka nsengero nsubire mu rugo yasubiye mu rugo asanga umutima w'umugabo wari umutegereje ngo upfuka musaba imbabazi yasabye imbabazi arambwira ati mbonye Yesu mu bintu nakekaga ati nabikubwiye nzi kuri umusore nani kintu uri bumarire tinumva kuri bumwe biti byanditswe byinshi basi ngo byahe 50 murongo wa 7 kuko umwami anizana baraka ari byuma ati ariko nta nubwo umbwiye ibintu bihambaye ati ariko ibintu umbwiye mbitekereje nsanga nibyo n'abandi mwizongero byaranejeje urumva uyu musore nani turagana akambwira ati reka mubwize ukuri umwana wanjye azi neza ko kwahukana divorce ari icyaha imbere y'Imana sinshobora kuba nabikora numva biranshimishije none ikintu kijya kinshimisha ntago ari uko nshobora kohereza audio abantu benshi ku munsi ikintu kinshimisha ni uko mbona message y'umuntu umwe ambwira ngo uyu munsi wa none hari ikintu cyanditse mu buzima bwanjye hari ikintu Imana yakoze mu buzima bwanjye izo message zagendaga zinera imbaraga zikanera imbaraga kugeza uyu munsi wa none gikora uwo murimo hanyuma wakomeje gukomoza ku bintu bya audio buri munsi buri gitondo ese ibyo bintu wabitangiye ryari ese nungura cyabikora cyangwa ni wabikoze wenda ugitangira ugifite umuhamagaro ugifite imbaraga muri wowe ibintu bya audio rero ubundi natangiye nandika kuri Facebook nangira ibintu byivuga butumwa nandika message ngufi buri munsi nandika gatatu mu gitondo saa sita ni mugoroba nkabikora kandi nacika intege uko mbikora cyane nkabona commentaires z'abantu ariko mbere hamaze nk'amezi atandatu nandika nta n'umuntu usubiza kandi mbere narabishyiraho nikubitira ibintu bisanzwe abantu commentaires z'abagari nyinshi noneho bigeze aho ngaho rero bigera ku rwego ba bantu batangira kujya babikurikirana buri hari abantu
Brazil bagukurikirana batarakoze subscribe kuri channel yawe bacecetse akabazi ngo mu gitondo aza gukandamo nandikemo izina rya channel yawe narangiza ahita agenda reba ibiganiro washyizeho yabona ari ikiganiro gifite titre runaka imukuriye akakireba ariko atari yakanda iki nanjye nefite abantu ameze gutyo none uko nza kubabwira ati muze mu magroupe kuri WhatsApp baza mu magroupe kuri WhatsApp 2013 nabikubwiye 2013 none ubaje mu magroupe kuri WhatsApp tutangira kugenda dufashanya dukora ibikorwa by'urukundo harimo abantu bubakiwe amazu Rubaki inzu Kicukiro harabishyura amafaranga y'ishuri muri abantu twagenaga dukora ibikorwa by'urukundo kandi n'uyu munsi wa none twarabikoze no muri covid habaye yo kugaburira imiryango igera muri 346 bwa mbere twabanje tugaburira famiye 127 twongera tugaburira izindi zirenga muri 200 twagenaga tubikora gute nge no kubwira abantu ati tugiye gukora igikorwa hangaha icyambere uko mbikora ntago ikihutirwa ari kuri bunyohereza amafaranga yawe niba ufite umuntu wumva wizeye umunyuzeho ibyo bintu we ashyikiriza ibyo bintu ndagenda mbyifatire yaba ari imiceri yaba ari amasukari ibyo karabifataga nkabishyira abantu bababaye tugeze kwambika abana inyamata bagera muri 476 bodaboda tubaha n'amasabune n'ibindi bintu byinshi ntago ndi kubivuga gutye kugira ngo numve ko turi kwirata imirimo twakoze ahubwo ni kwa kundi ukora ibintu bikabyara umusaruro icyo arivuga butumwa cyeze n'imbuto noneho rero kwa gukora bya bikorwa niho hajemo gukora n'amaudio mu gukora amaudio ushize ndabatarabonye ubuhamya naberetse ibyuma ariko ntako byari ngombwa cyane niho naje kugira ikibazo cya computer nakoreshaga irapfa yego so haza kuba ngombwa ko ngura ibindi byuma ngura ibyuma nkajya nkora amaudio noneho audio buri gitondo nkayitanga nkazitanga saa 10 ubundi nzikora sa hagati ya saa 6 za ninjoro na saa 7 za ninjoro mujye abandi basinziye bari kurota ngiye ntaga ariko bemeze kumanywanirwa nkuru turimo twangiye tw'umurugo n'ibindi bintu nshaka gukora ku ruhande noneho nkabona n'umwanya wo gusenga guhera saa 3 kugeza mu masaa 6 ndimo ndasenga kandi ndimo ndategura n'inyigisho ngomba kwigisha noneho rero hagati ya saa 6 na saa 7 ariko mu minsi iri imbere njya mu cyiciro cy'ikindi cyiciro ntabwo ariko nzabigenza hari indi gahunda y'uko nzabikora ayo masaha niyo nakundaga gukora inyigisho nkahita nzitanga ayo masaha hari abantu mu bihugu bimwe na bimwe badukurikiye bari muri za Australia Indonesia Malaysia China India Korea no mu bindi bihugu bifite ayo masaha mu masaha z'injoro zo mu Rwanda bari mu gitondo nkahita mboherereza inyigisho mu gitondo saa 11 akenshi mba mbyutse ni gutanga inyigisho ku bari muri Afrika ku bari no muri Europe n'ahandi urumva noneho saa 6 z'amanywa nkazitanga ku bantu bari muri Amerika n'abantu bari muri Canada so urumva ayo n'amasana zitangiraga audio rero akenshi donc ubundi kwigisha abantu bibiri yego tukagenda dusoma igitabo ku kindi ntago twiga bibiliya ngo dusome ngo chapitre ngo mvuge ngo akantu tugenda umurongo kuwundi none tukawusobanura cyangwa tukawumva mu buryo bubiri habwirwaga abangaba kiriyagiye twebwe n'iki imesaje iri kutubwira nubwo byari ibintu bitatureba tugomba ku making a sure yuko cyangwa se tugomba kugerageza kubona ko bya bintu bitureba nubwo haba handitseho ngo nuko Yesu ararira nihe mpamvu wumvishe ko Yesu ararira nuko ari ibyaha byacu byamurijije kandi muri icyo gihe yarijijwe n'ibyaha byabo muri icyo gihe cyangwa n'ibindi bintu ariko niki gishobora gutuma bigenda gutyo donc tukabishyira mu buzima bwacu ibyo nibyo bihindura ubuzima bwa benshi hanyuma ubwo audio imaze igihe kingana ngo tuyitanga muri ubwo buryo buri munsi ko ari kininira uzi kugera nko mu myaka nk'ine buri munsi buri gitondo ni kuvuga ngo guhera saa 7 kugeza guhera saa 6 kugeza saa 7 saa 8 umutegura audio guhera saa sita za ninjoro kugera saa 7 mbandanyije gukora audio ibyo bintu byose birangiye ukaryama hanyuma saa 10 nimwe ukabura byutse saa 10 nimwe ndabyutse nkagera saa 6 za manywa hanyuma ibyo bintu ubikoze imyaka ine udasiba buri munsi ukumva uri muzima muri wowe ukumva umuri muzima prezida wabyihoreye so wajye umbwira ngo hari igihe umara nk'iminsi nk'ibiri wicaye gutya ukanuye utareba none so ugira ngo biba kuri wowe wenyine hari iyo ntakoze audio nge ntakoze audio bibibwirire pe ntayikoze kandi ugasanga wenda nakabazo runaka nagize ntago nsinzira ndara meze gutya nicaye ngo uwo muhamagaro rero ndakubwira ngo ndara nicaye nkanuye mbona ibitotsi ariko ngiye nkakora audio iyo maze gukora audio nyitanze niyo nayiha umuntu nduhumeka none umva ikintu gitangaje ushobora kwibwira ngo ushobora kugira gutya uzi ko ryanajyaga amara amasa iminsi ibiri amasaha 48 nicaye gutya
nta gusinzira nkuko amasaha y'asasa baza ninjo amaze gutanga audio kawe umuntu araguhamagaye zo saa ngo mfasha dusengera ibi akaguha ubuhamya isaha ikabirashize saa 9 undi akakoreje message ngo mbara ngo dufatanyire isengesho kugira ngo ubwire kurusha gukora amasaha 28 mugasenga none hari ukuntu umuntu asenga ushiduka watwawe ukagira ngo Imana iri hano imbere nkuko imikorofoni ihari ukumva urimo urayibwira nyine murebana iba rukumva uranezerewe ugashiduka saa 11 zigeze ngatanga inyigisho saa 6 z'amanywa zikarenda zigera ubwo urumva nta undi mwanya byageze ahantu nari mfite intebe nakicaramo gutya gatoye nabandagiye nkashiduka ebana message zambanye nyinshi abantu banyandikiye bamamagaye bambuze noneho bigera ahantu ndabikunda ndabikunda kuyo nigeze no gufata umwanzuro nabati ngiye ndabona nazashaka umugore ngiye nzakorera Imana mpaka mpfuye nene narafashe uyu mwanzuro igihe kimwe ndabyuka maze kugira imyaka 25 bene data mbabwiza ukuri mama rwose yihangane muvemo yarambwingire neko nta kintu yibwira yabati za stress z'ababyeyi ziratangiye ntambwira ati mama Paulo yakoreye Imana bimeze gute ati mba numva nta mugore nzashaka biri seriye numvaga nta mugore nzashaka numvaga nshaka kugira ngo ngiye nkorera Imana nibura nimpfa nzigendere president akubeshya ariye cyicara nkavati ubundi iyo umuntu akejwe icya mbere ni uguhinduka agahindura abandi akera imbuto hariye cyageze ndabati ngiye ndumva ibi ngibi bihagije numva nakigendera ya imana ishimwe yuko utazashaka kandi no kuri ufayisa n'umuntu nenda yokubwi icyo giye niko niyumvaga byaje guhinduka byaje guhinduka nyine byaje byahindutse urana hari ahantu bigera imana ikazana umuntu mu buzima kugira ngo ikwereke icyo ufite eh ntagira umuvuga butumwe kubeshya ngo arabwiriza ariko amaso ye nagareba azaba kubeshya byageze amaso yanjye akajya areba yareba nk'abariko nuriya cyangwa nuriya nuriya Imana ibonye ko nangiye kugenda mu nzima itima nagiye ahanagiye hariya irabanga reka nkwereke reka wuzuze 30 muremere ubuhamya ubwo ndagira ngo wenduze kubihuza na ya gift wakomeje kutubwira si byo se nahageze ese niyo noneho nese nuzuze 30 nujuje 30 ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu ku itariki 28 z'ukwezi kwa gatandatu ebana nujuje imyaka 30 nujuje imyaka iyo 7 nkora uyu murimo yego muri icyo gihe hari umuntu Imana yari agitegura none imutegura wari mu buzima wenda nza tuzabaha ubuhamya nyuma ubu yari ari mu buzima bwo gusengera umurimo w'Imana gusa ari umukozi w'Imana usengera umurimo w'Imana ni umukobwa wisengeraga umurimo w'Imana ibaze kugira ngo abandi bajye mu butayu urumva bagiye gusaba ngo Imana uzaduhe ibi uzaduhe akazi uzaduhe umutwara w'akagenda agiye kwisengera umurimo w'Imana n'abashuti be turaganira arabimbwira ati ngiye akenshi mugiye kwisengera umurimo w'Imana nyine twagiye tumenyana gutyo tugenda tuganira ubwo ari muri ba bantu n'ubundi bajya gukurikira bajya guhohereza bahoka oya ntago arimo ahubwo bahoka yimenye nyuma yimenye nyuma ahubwo twamenyanye we 2017 ibutare ubwo buhamya nzabaha mu itonde kuko byagenze umva nagiye kubwiriza ahantu aza ari kumwe n'umushuti wanjye akasina namwitaho yego urumva ariko hari ibintu bitatu byaranze ibyo bihe yego mu buhamya bukurikiyeho nzabibabwira mu humure ibintu bisa nk'utubwira nka kimwe kugira ngo abakunzi bazabone icyo aba icya mbere yego ni ukuba ibitekerezo n'amarangamutima yawe nibyo wifuza bihabanye n'icyo Imana ishaka ndabivugira mu migani kubyo nakintu muri butahure muzategereza icyo gihe icyo ni cyambe icya kabiri ni igihe uzasanga ubutunzi cyangwa se ubwiza bw'icyo ukeneye inyuma buhishwe mu muntu utakeho akabufite icya gatatu inshuti yawe ntabwo iri kure yawe iri iruhande rwawe n'umwanzi wawe ari iruhande rwawe saa amaso y'imbwa kugira ngo iguhe gutoranya yego aha ngira ngo birumvikana hanyuma mumaze kumenyana hanyuma ni gute waje kumenya ko ibyo byose wibwiraga bitandukanye n'ibyo Imana yibwira kuri wowe hanyuma uza no gusanga ari we muntu Imana yagutegura kugira ngo akuzuze watubwiye yuko urakora ikibazo ufite Brezile kutangiye kujya mu buhamya bw'icyo gihe nzagaruka mu humo none turya ngo twumve uwo muntu niba koko ari we niba atari we dusenga Imana kugira ngo Imana ibe umutembereje ntabwo yamutembereza vuba turaje tubabwire ukuntu bizagenda kuko urana hari igihe wowe wibwira ko umuntu ukeneye agomba kuba yujije character physically asa cya ateye gutya ameze gutya ukabwira ko ari byo ukeneye noneho ugasanga n'undi nawe hari bya settings waruzi ko mu bintu sheri wanjye cyangwa se fiance wanjye umukunzi wanjye
yifuzaga harimo ibintu bitatu rwose ndavuga bibiri nari nojuje icya mbere yangaga bavuga butumwa icya kabiri urumva nange ndumukobwa naga umuvuga butumwa napfa kumwemera icya kabiri ayasha nako nakivuga wakitubwiye nta kibazo umutipe w'inzobe urumva kubera ko nawe ari inzobe yumvaga ashaka umuntu wirabura noneho nange hari ibindi na settings ntabwo ashaka umusore w'inzobe ako nundi ajavuga ko abasore b'inzobe mwa mudashobotse ngo abasore b'inzobe ngo mwa muri abantu mutazi gukora mwa muri abantu babanenganenzi mwa mumwiryamye muri abo koga no kwidwe no kwambara neza gusa iyo ni mentalite ya kera ishaje kubera ko bumvaga ko umuntu wakoze ari umuntu usa nabi donc wisize ibigaragaza ko yakora ariko uyu munsi wa none aha nisigeze ntago wavanga umuntu usa gutya ngo niwe ngo uri fit cyangwa ukenewe cyangwa ukwiriye kubera ko uyu munsi wa none icya mbere kuba umugabo ni ukuba ufite ibitekerezo bihamye noneho ukaba uri umugabo ufite Kristo muri wowe kuko uvuze ngo abasore b'inzobe hari abagabo b'inzobe benshi uyu munsi wa none bagukurikiye ubatse ingo kandi zifite amahoro bahita gutunga gatoki bakita bakana na subscribe ahubwo hindura imvugo yitwa ati akenshi umugabo urimo Kristo ngo niwe mugabo kuko nago bireba kuko nibavuga ngo nuwirabura preze hari n'abirabura nk'uko bivuze nabo bafite utwo tudevu akenshi ibiterwa na background y'umuntu ashobora kuba yarakuriye muri background irimo abantu bameze gutyo ariko iyo ahuye na Kristo aramuhindura Kristo araguhindura kuko Kristo atuma ugira imitekerereze mu buryo bw'ubumana hanyuma dusubiye inyuma noneho uti umukobwa dukundana cyangwa se fiance wanjye ntabwo yashakaga umuvugabutumwa kandi uriwe ntiyakundaga umusore w'inzobe yumvaga atashaka umusore w'inzobe kandi uriwe uti icya gatatu kandi yagomba kuba biba neza uzi hari ariko arimo bati shabyihorere tuzagiheraho ariko ikintu ushaka kukubwira nuko akenshi hari abasore bankurikiye ari abakobwa uzahitemo kuyoboza Imana ezira umunani kuva 21 kugeza kuri 23 aravuga ngo bageze kugeza ikitwa ahava ngo bibuka ko batasabye ingabo zo kubarwanirira ngo noneho babwira ngo aravuga ati se tubigenze gute ngo bahitamo kuyoboza Imana icyo nshaka kubwira rero ni iki ikintu cyose uzakora uyoboje Imana Imana izaguha vision igwe na prevision icyo nshaka kuvuga ni iki nuko njye nshaka kwibwira ko nihagije uko ndeba uko nekereza nibyo nkora ariko Imana ikareba igasanga hari ibintu ubura urabura ubwenge bw'Imana urabura amaso y'Imana itereka muri wowe ukagira ngo donc ugire za jomeri uribe umuntu kimubona gutya uhita uvata uyu muntu hagara umuntu ukwiriye kuko abantu bose bazaza mu buzima ntabwo bazaba gukwiriye rero ikintu cyo navuga Imana iragutoranyiriza kandi igutoranyirije ntabwo igutoranyiriza ibitagukwiriye hari umuntu ukunze kuvuga gutya ngo Imana irakudodera ntabwo ikudodera ibikujabuka ikudodera ibigukwiriye inkweto igukwiriye nziza hanyuma manzi urimo uravuga gutyo kandi ariko kuvugira muri rusange hanyuma kugira ngo umenye yuko uwo muntu ari Imana yakugeneye ndagira ngo utubwire iproof Imana yaguhaye urabona hari igihe dutegereza ko twumva ijwi yego hari igihe dutegereza ko twumva inzozi yego ibyo byose nta kimwe cyabaye cyangwa umugabo ukanakunda cyangwa ukanakunda ngiye ibyo byose nta kimwe cyabaye ahubwo njyewe ibintu nifuzaga bitewe n'umuhamagaro ndi nakubwiye nari mfite yaje a fulfilling bya bintu noneho we confirmation nari nkeneye yaturutse muri we yego arota abona ngo ndi kumwe n'umuntu umupasiteri tugenda yego arangije abona ngo nge nawe turi kumwe tutete twana bishuti yego arabimbwira sinanabyitaho ndabyihorera ariko bitewe n'umuhamagaro n'ukuntu uganira n'umuntu akenshi yego hari ukuntu wumva umuntu wari wagana n'umuntu aba ati share kare kare kamubwiza ukuri nge wapi rwose abantu bameze gutya wapi ariko bikaza kurangira ahubwo afite umutwaro ari guhakana icyo ashaka kandi ari cyo akimukwiriye kandi afite nanone afite n'umutwaro wo kugisengera kandi afite umutwaro wo kugisengera none niba udashaka bavuga butumwa ukaba urimo urabasengera urimo urarwana n'iki biza kurangira nse mbona ko
hari ho ruzingi ah ikina nimara kwepa ari cyo gihari turabyihora tubihigihe rero none uko uganiza umuntu akenshi haruko nabantu bibeshya ukarota umuntu isho nka 16 tukavanga niye mugabo wawe cyane mugore wawe prezi bira bintu naga aribyo ushaka kumurota ariko mudahuza yego uzatinya umuntu muhuza urumva umuntu ubwira ngo a kaita vanga ngo b wambwa ngo c ngo d akabona araza gukompa nyine azana amakomplema mu buzima bwawe yuzuza yuzuza ibintu byinshi cyane yuzuza gufasha ese uyu muntu kuberekere mu buzima bwanjye so uwo ngo rero agufasha no mu muhamagaro urumva kuko na Yesu ajya gutoranya abigishwa yarebaga babantu bujuje ibyo azakenera babandi bazamufasha babandi bafite anyota n'ishyaka niki yagiye kuzuza cyane mu muhamagaro wawe ikintu ajya nyuza cyane akaprezi uzumuntu muba inshuti mukaganira utari wanamubwira ko mukunda nabi tari byanakuzama nange ntago byari byakanzama twiganira gucya bisanzwe ukumva arakubwiye ngo ndagusengera usengera se gute ngo ndagusengera ngo ibintu ukora ntago byoroshye kubera ko yarakomeretse kubera guhora n'abavuga butumwa bishushanya aravuga ngo umba nsaba imana kugira ngo utazamera nkabo nahuye nabo urumva ibaza ariko umuntu ugira iyo nyota yo kugusengera prezi uzi ko umuntu ugusengera ubu ngubu ari papa wawe niba ufite mama ari na mama wawe gihe umuntu uzi usengera cyane wabikora bikunze cyangwa atabikunze ni umubyeyi yego ashirewe hanyuma akagira umutwaro wo kugusengera akagusengera bohoka ni ikintu cyagutse cyane ukurikirwa n'abantu benshi cyangwa se uherereza ijambo ry'Imana abantu benshi bagera mu 2028 gutyo n'abantu benshi cyane ku buryo utaburamo byibura n'abantu 2000 baba bafite umutwaro wo kugusengera gutyo kuki watekereje ko umuntu ari ufite umutwaro ukomeye cyangwa ubuzuza umuhamagaro wawe cyane kuruta abo bandi bose kuko abagusengera ni benshi Brazil uri gutuma ninjira mu hamwe none kuzatanga byatewe nibanga nzababwira iki kigaro yes urakoze cyane hanyuma uwo mukobwa katumwita umukobwa ku prezi wandekeye umukobwa koko twagiye duhurira ahantu mu butari marasenga ukabona afite umutwaro wo gusenga cyane ariko ubundi wiriwe ariko nje gusanga kuko yarasengeraga muri mwoyo reka nkubaze ubundi simwahuriye mu butari inshuro nyinshi kurinda mbaza ngo ubundi ngo twabyageze gute simwahuraga mu butayu Desire aramuzi bahuraga mu butayu hanyuma mukozi w'Imana muza gura gutyo ariko ndagira ngo noneho utwibwirire ikintu cy'ingenzi kivuga ngo ni gute noneho waje muri wowe kuza kumva yuko uyu muntu ari umuntu Imana yakugeneye urwo rukundo narwo ruzamuka byanze bikunze ntago wajya gufata icyemezo cyo kuvuga ngo uyu muntu ndumva nifuza ko tuzabana urukundo rutaraza hanyuma ujye no kuri iyo level yo kuba wamuproposa umusaba yuko mwazabana tagira ngo hano ho twatubwiye uko byanze bikunze abantu b'Imana bafite amatsiko yo kumenya Prezile maratuma ubuhamya bwanjye nagomba gutanga nge na mbutanga igice gice n'abantu mwe mu byihanganire ariko ikintu kigiye gukurikiraho Prezile ngiye kumubwira akantu gatoya ubundi ibindi bisigaye tujye tugera ku musozo w'ikiganiro kuko dukomeje ndabana yaza kuvuga n'ibintu hari ibintu byabaye bimeze nka miracle byo vaye igitangaza tujya gusenga bega ibintu byabaye Brazil uzi kujya gusengana n'umuntu ibintu birimo imirongo imeze ngo oya wagira Imana ikete bango da ibi nibi ibyo bintu nzababwira iki ibyo yaravuze wenda kare byo mvugaho batera amatsuka kugira mutegereze ubamugiye buzazira urana iyo umuntu amaze kumumenya namaze kukumenya revo mamugezeho muravuga ngo reka du shifting twimuke tugere ku kindi kintu gifatika mukagenda mukicara iyo mwicaye rero ntago twe twagiye kubikora ari ibintu twateguye byari nka blague tuzajya ariko kuri date tumaze kumenyana cyane tuzajya kuri date date okay ti tokye tunaribi tuzajye yigire muri gahunda zera turihe ngo tujye kuri date se wanje ahambwa ati shandare atari ko date yuzuke ko batanywa fanta gusa hari akantu ka special ndambwa ati haragakeze ati barage ariko bari ibintu bitadasanzwe umenyere ati ni hantu byize ngo hantu ndi rero ndi kubona hejuru hari icyapa ngo handitse ngo kumba nahatanditse bikonjera tati tujye kubaza ko ariyo bikonje tujye natwigiye kwibariza ko ariyo bikonje tubaje dusanga nabi hari turi dufatanye ndimo ndasenga ngo mana ngushimiye ko uyu munsi hari umunsi wa mbere candidating reka rero ube hagati yacu ibiganiro byacu bize kuba ibyo mu maro mu izina rya Yesu Kristo nanjye kwa ngo amen ameze kuti ngo are you
wisigira amatsiko y'ibyakurikiyo. Reka tuzabikomeze mu kindi kiganiro tuzagirana mbe mini yahanga kuko nawe nawirata ubutwara atari yatabaruka president. Inshuro nyinshi twabaga turi kumwe kumva nkumva uraguhamagaye muravuganye nkavana ariko baranshaka ko ndi numuhanuzi ndi. Baranga mwana ariko uyu muntu mvugana buri munsi mwigana ijambo ry'Imana ko numva ndi kumubona hafi yawe bimeze bite ukampakanira. President impamba bivuze ibintu byose arabizi. Wowe na Tsiyeri birirwaga banserereza ati uyu muntu muzakundana simubizi sinabwira ngo reka kandi ko niko byari bimeze ntago byari gushoboka rero kubera iki kuri njye numvaga ko reka umuntu tuganira unzi nanjye muze ariko inzira z'Imana zitandukanye n'iz'abana b'abantu. Imana ishimwe cyane. Hanyuma nyuma y'icyo gihe nibwo mwaje gukonfirma mwabitangiye nibyo mumaze kubyemera mubigezaho ababyeyi ibintu birakomera cyane. Mu minsi yashize abantu bagiye babona amafoto agiye atandukanye ari nayo tugiye kureka abakunzi bazabona inshya ngira ngo ahangaha murabona yuko ukibona ino foto urabona ko abantu ari abantu barimo barasa neza ariko kandi bose ubona ko bafite ibyishimo bari mu njyana imwe. Ukibakubita amaso nta muntu umwe wahita yibwira yuko ari mushiki na musaza nubwo basa ahubwo utumva yuko umwe ari urubavu rw'undi. Ngira ngo mwaba murabyitegereza neza murabona yuko ari couple nziza cyane Imana yatoranyije. Imana ikavuga ati nguyu nguhaye umufasha ugukwiriye uyu nguyu azitwa Akara ko mu mara yawe akagufuka ko mu magufwa yawe. Imana yagize neza yarengera ngo murabone ko ari ibintu bigendanye ni ibintu bisa neza cyane abantu b'Imana Imana ibatoranyiriza neza ngira ngo murabone ko abantu bari kubikurikirana ibintu biryoheye amaso nange yo ndebye aba bantu b'Imana numva rwose Imana yaragize neza. Ariko kandi tuyise twihuta watubwiye ko ufite umubyeyi umwe ariwe mama wawe kimara kumugezaho iyo nkuru nziza mvuga ati mama uyu munsi ntago nkiri Irene Manzi Ruhogo ngenyine harundi muntu Imana yateguye kunyuzuza nkaba uwo Imana yandemeye kuba we neza. Mama wabyakire gute? Urumva umubyeyi wese nagabura kugira ibyishimo mu gihe yari afite ibintu navango by'amatsiko. Yego. Ariko se uyu musore bite iyi myaka kumo nimo iragenda igwira na bya bishyimbo bateye wasara ukagenda urundanya bikaba imiba ko imyaka irimo iragenda iba imiba nk'iyi nkwi bite. Yego. Icya mbere akenshi ngiye buri step neye cyangwa se buri rwego ngezeho buri kintu nungutse mu buzima nishimira ko umubyeyi wanjye agihesha umugisha. Yego yego. Buri kintu cyose n'ibyuma babona nkoresha kuri bohoka ntagira ngo mbwati ibintu bisengere kabisengera n'ibindi nagiye nunguka yego ibiri mobile ibiri immobile byose arabisengeraga. Yego. Urumva rero mweretse uwo mukobwa namwise Zerine. Yego. Zerine rero rifite igisobanuro gikomeye na ni combination y'amazina yiwe. Yego. Yitwa Tuyizere Honorine. Yego. Ugashyiramo na Irene bikete bikora Zerine. Yego. Zerine mu rurimi rumwe bivuga izahabu mu rundi rurimi bikavuga ururabo. Noneho rero njyewe ndabihuza mvuga ngo ni ururabo rw'izahabu. So mu bijyanye na n'ubuganga cyangwa se na chemical na chemistry ibintu nk'ibyo bivuga ni umuti ni anti-inflammatoire donc ugabanya ububabare. So nshobora kwita mbwira ati izina rye ni umuti w'umukomeza ashobora kwita wumva kuba izina mu rurimi rwe mu rurimi izina rye mu rurimi rumwe risobanura ururabo nta kintu cyiza ku isi nk'ururabo abantu bashobora kundi indabo. Yego. Ni ukuvuga ngo kuri njye ni mwiza kuruta ibindi bintu byose. Mu yandi magambo hari igihe najya ntekereza ko abandi bakobwa babaho ubundi bakobwa babaye abahungu. Icyo nzi kuri ino si habaho umukobwa umwe ni Zerine. Urumva. Icya kabiri nakubwiye ngo mu rundi rurimi ngo ni donko ni zahabu. Zahabu nicyo kintu cy'agaciro uyu munsi wa none ibihugu byinshi bigenda birwanira.
n'uwagaciro mu buzima bwanjye yego kuberako yaje kugira ngo andindi gisebo cy'abasore bagira mu busora benshi bavuga butumwa bateye amada n'ibindi kugira ngo aze fulfilling umugambi w'Imana ku buzima bwanjye yageze ahantu rero ndafashwa ahantu nshobora kumuvuga kandi nkamuvuga n'akimana icya gatatu navuze nuko ari anti-inflammatoire donc zirine bisobanura anti-inflammatoire arinda ububabare donc umuti ugukiza cyane cyane handi hari ibikomere yego hano hari igikomere rero haragira gute iyo hashyize umuti urinda ububabare ntagongera kubabara yego hari ibikomere nagize hari ibyo nahuye nabyo bibira tubwira ngo Isaka akibona inde inde nyene akibona umufasha we ngo yaje nyina maze gupfa noneho bibiravuga ngo araza mumara umubabaro wose wo mu buzima bwe yego uba nawe yaje kugira ngo umubabaro wo mu buzima bwanjye urangire wow kandi nshaka kwitabwira ngo wararangiye pe kubera ko hari umuntu unguka mu buzima mwaganira ukajya wumva ni nkaho uri ahantu warushyushye ari kukumena ha amazi yego donc ibintu numva nyine ndi no kubifeeling kubera ko mbere ntago nari nzi igisobanuro cy'urukundo ariko kubw'uyu nguyu turi kumwe nemenye urukundo icyaricyo tuzategura amahugurwa yobohoka utuganirize ku gice cyane na gatsindwe gusa icyo nababwira nuko mana yanjye mu buzima uzifuze kubona umugambi w'Imana usohora ku buzima bwawe biranezeza kandi umugambi w'Imana agaruka kubabonye ibyiza gusa niyo haje bibi akenshi nyuma y'ibi bihaza guseka urakoze cyane Imana igumugisha hanyuma umubyara wabyakiriye neza wenda na Zerine naza mu gihe Imana izaba yashimye ko mu bantu budatandukana nk'iri joro ukaba uvuga uti Imana ishimwe ko ndi kumwe n'umufasha wanjye mpita wabwira ati Sheri ati bantu basore bazana amazi ubategurire ikintu cyo kunywa harakonje tuzamuganiza neza kandi nzi ko azatwakira neza dore tuba twaje ntuge n'ikintu duhereza ariko we uri bya byose prezi ururuko waje nakiri wabonyemo eje nzanira amazi mu kirahure nihere abana basore ya hanyuma karagaciyemo Zerine tuzamuganiza mu buryo burambuye muri kumwe ibyo ngibyo byose ajye tubwira yuko ubiduhishiye uzabitubwira mu gihe Imana izaba yabikunze hanyuma nyuma yo kwemeranya kugirana isezerano hagati yawe nawe mwemeranye ko muzabana ubudatane naryo sezerano rikomeye Imana yemera ina confirma ariko nanone mu bantu mwisi turiho turi abantu benshi nanone kandi babikeneye kugira ngo mwereke abantu yuko ari ikintu mwemeranyije nimurangiza munakereke Imana yuko ari ikintu mwemeranyije hanyuma noneho muze no kubwira ubuyobozi bw'igihugu mwe ngo hari ikintu twemeranyije ngewe n'uyu mukobwa cyangwa se n'uyu mufiance wanjye hanyuma bikaza kuba ngombwa yuko mukora n'ibirori abantu bakarya bakanywa ibyo bintu biteguye gute se byarabaye ntago biraba biri vuba biri kera kugira ngo abantu b'Imana bakomeze kubyitegura nubwo harimo abantu badukurikiye bagiye babona amafoto agaragaza imyiteguro kwimeze no kuvuga ngo ibintu bijyanye n'ubuyobozi byararangiye twavuyeyo kera ro 30 kwa karindwi nari maze gusinya mu mategeko ko ndi umugabo w'umugore wambaye ikoti ufata umukobwa mu kiganza umuvuga butumwa muzima bikomeye cyane bati ngiwe umufashe ikiganza gute none ngiwe nese abavuga butumwa bafata abakobwa mu ntoki namufashe gutye ndangije ndamanika akaboko nati ngiwe ngiwe imbere yumva imbaga nyamwishi mfashe kuri ribendera nemeye ko kanaka agiye kumbera umugore umubera umugabo tuzatarukanwa n'iki n'urupfu n'urupfu waho hanyuma hari kwitaki zingahe le 30 kwa karindwi ni 31 kwa karindwi ibisigaye ubu ngo ni 22 kwa 11 ni hari ubukwe 22 kwa 11 ejo bundi uvanga urabura kwezi kumwe urabura kwezi kumwe Prezire nka musiga mu basore ukambika impeta Zerine umuntu ambika Zerine wanje impeta Prezire akajya za kudusora dufite umwana misiri imbere bahuje stati bose bari single arya bambika umuntu ku kiganza basi ni hano ahangaha
Kiburi kicyumoso. Na fiancée niho bayambika ariko arabo nabanye basigye bazambika kururu. Mbere bazambikaga nako basigye zishyira ku rutoki. Ese. Nabyo nabyo mbanze. Ariko buri yegiye kizajyana yenza. Bane bene data mu nkuri cyekarokanye. Mumfashe dusengere Brésil. Brésil nakomeza gutyo. Tufatanye tumusengere uyu musore rwose akora muri mo mwiza kandi data ndagushimye ko Brésil amuhaye uyu muhamagaro. Ndakwinginze ngo umugirire neza mwami Imana. Umwaka utaha nk'iki gihe tuzumve inkuru nshya yuko Brésil atakiri Brésil wenyine ahubwo ari bwana ufite na madame mu izina rya Yesu. Amen. Urakoze cyane kusengera iri sengesho ariko wibagiwe yuko ufite imyaka 30 ngiye sindayigeza ubwo mugomba gutegereza igihe cy'Imana. Acyo twaganiraga. Hanyuma Irene ku itariki 22 z'ukwezi kwa 11 muzakora mariage ariko tutaragera aho hantu ndagira ngo ubanze ubwire abantu benshi bakuzi nk'umuvuga butumwa wakoreye Imana mu gihe gikomeye kuri social media ahantu ibyo wakoraga byose byavugaga ubutumwa haba amafoto yawe haba ingendo wakoraga ama video byose byavugaga ubutumwa ntabwo byashobokaga yuko umuntu ashobora kuba yabona ifoto uri kumwe n'umukobwa byavugaga ari ibintu byuze kwica ivuga ubutumwa ntabwo byashobokaga yuko umuntu ashobora kubona wasamaye ko ntabwo bavuga ubutumwa afite ukuntu bagenda buriya n'abakristo abakristo zose dufite ukuntu tugenda ari byo tutemerewe hari ibyo tubona byarahinutse nk'amase cyangwa umwanda tubona atari ibyacu bitadukwiriye ariko umunsi wa none umuntu arakubona akabona kumwe n'umukobwa handitseho invitation kuko ugiye gukora ubukwe abantu benshi babona umukobwa mugiye gukorana ubukwe baratunguye bavuga umukobwa ni mwiza wow abantu barapresia abandi baravuga bati undi mukobwa w'inzobe yagombye gushaka umukobwa wirabura umusore w'inzobe gushaka umukobwa wirabura yego bose bagenda batanga nyine critique ziri positive nyinshi ariko nubwo ari positive buriya na negative nazo zo zikeneye kugira ngo wumve no kuna abantu ibintu babyakira ariko muri zo critique cyangwa izo commentaire harimo abantu bibaje ngo oh ese Irene Ruhogo burya ntabwo ari umu ADPR ko tubona ajye kurambagiza umukobwa ufite imisatsi ese yavuye muri ADPR ajye kurambagiza mu rindi torero ese burya Irene Ruhogo yasengeraga ndagira ngo wende umara abana amatsiko kugira ngo bamenye Irene Ruhogo ubundi nubwo ari umukristo ariko abarizwa muri itorero cyangwa muri idini ndumuvuga butumwa warizwa mu itorero rya Kristo iryo rirahagije mu madini rero akenshi nateraniraga mu idini natumiye kubwiriza cyase kubwirizamo ariko mfite na adresse yaho mbarizwa njye nari umukristo wo mu church yitwa Omega Church Ministries noneho rero kubera ko ubutumwa kenshi usanga Imana yaguha batari ubwawe ntago burobanura nta dini ntagiye kubwiriza sayo ni tempo ADPR sa restoration église des amis nandi anglikani nandi ma église nazi ndamwe nagena nibagirwa bitewe n'amazina hari ngo tumushumba mwiza mayo new life nibindi aho se umuntu agenda akajyayo église des amis ngiye kuvuga ubutumwa ariko abantu benshi bari bazi ko ndu mu ADPR bivuga ngo rero ngiyewe kwa baratunguwe kwa nasengeraga muri Omega nzasezeranira muri Zion Temple byatewe n'ubwumvikane bwanjye n'umukobwa bitewe n'ibyo twifuzaga kandi twifuza ko ubukwe bwacu bwagenda neza nta imbogamizi naki kuko wasanzwe asengera muri Zion Temple noneho abantu bazi ngo rero ngo umugabo nani umugore ngo ni ugomba gushiftinga akaba mu itorero rimwe akajya murindi umugabo ashobora kubikora icyambere n'ubwumvikane hanyuma ndimo ngana ku musozo nagira ngo nkubaze iki kibazo hariho abantu benshi bagiye babona ya mafoto uri kumwe n'umukobwa mukundana bakimara kubona menshi bakibona kubona ikanzu baravuga bati Irene Ruhogo imirimo Imana mukoresheje uburyo yafashaga abantu tore
araguye ku munota wa nyuma rewe umukobwa ashatse umukobwa agiye kumugusha umukobwa agiye kumuvana mu gakiza agiye kumukura mu muhamagaro ntago twagakwiriye kujya gushaka muri mu bafilisitiya akazi arabaje bakoresha amagambo ati ntago uriya muntu arakwiye kujya gushaka mu bafilisitiya akazi n'ukuntu yakoreye imana ese icyo kintu wabaragiye cyumva ese wacyakire gutumaze kucyumva wowe ucyumva ute nkayo ku bantu batekereza gutyo ibyo narabyumvishije nange hari nababinyandikiye hari nabanyohereje ama audio hari nabamblotse nabakurikiraga channel yanjye ya Bohoka TV nyimara gushyira amafoto hanze abantu bagera nko 50 bahise bakanana subscribe hari nabamblotse kuma nimero ya telefone muri abo ngabo harimo abari biteze wenda ko uzagenza ukuntu ibintu bakabona siko bigenze bakagenda hari ababa kwitezeho ko wakora ibyo bifuza ariko nuko ari ibyo bifuza bakagenda rero na Yesu ntago abantu bose bamwumvishije cyangwa ngo bamukurikire icyo nicyo kintu abantu bagomba kumenya n'uyu munsi wa none hari abatamwemera niyo mpamvu usanga hariho abakristo akabaho n'abayisilamu abayisilamu bamwe hari abamwemera bakamwemera nk'intumwa ntibamwemere donc nk'umwami n'umukiza wacu hakaba n'abandi baraho bamwemera nk'umwami n'umukiza ariko batabigaragaza bakicecekera ku kijyanye n'imyenda ndahera kuri menshi abantu batekereza ko agakiza kagaragarira inyuma ariko siko bimeze agakiza ntago kagaragarira inyuma ariko ibyo dukora inyuma bishobora kugaragaza abo turibo ikintu cya mbere abantu bakomantinzeho na ni ibisuko ibisuko yari afite ninjye watumye abishyiraho kuri njye nta kintu bintwaye kuva na kera ntago nigeze nigisha abantu ko njyewe ibisuko make up n'ibindi ari byo bigaragaza ko umuntu ari umunyabyaha abantu dufata bibiliya nabi muri niba ari mu rwandiko rwa kabiri rwa Petero gatatu hava ngo bagore namwe umurimbo wanyu nukabe uw'inyuma gusa umvishije ngo nukabe uw'inyuma gusa ngo ubo ku mutima ntago birivuze ngo nimukagira umurimbo w'inyuma ahubwo iravuze ngo umurimbo wanyu nukabe uw'inyuma gusa arabita hava ngo ahantu byaturutse ngo niba ari Yezebeli ngo niwe wabizanye ariko Yezebeli nta kintu gishya yazanye buriya byari biriho na mbere hose nta kintu gishya yazanye na mbere ya Zeberi ubona ko abantu babikoraga biyitagaho urumva uko iterambere rigenda rirushaho kuza niko ibintu bigenda bihinduka ntekereza ko uko abakereye abo muri 95 babwirizaga bitandukanye n'uko uyu musore babwiriza icyo nshaka kuvuga ni iki nuko imyambarire imyambarire ntago ari ijyana umuntu mu ijoro ariko ari imyambarire ishotorana rero kubajyana n'imyemerere y'idini reka mbakosoreho gatoya wenda ntabwo mvuga ngo ngiye kubakosoreho ikintu kinini cyane hari igihe twibeshya ko uko umuntu yakambara ko ariko kose ibyo byagaragaza ko afite agakiza hari imyenda wakambara wajya mu rusengero abantu bakabona ko koko batazi ibyo urimo ariko ikintu blaming abantu banyerekeye bamwe bananuka bambwira nabi n'ababikubwiye nabo n'abandi icya mbere nuhura n'umuntu kuko afite ibintu bitari byiza ntago icya mbere kwita umutungo rutoki ngo dore ukuntu kimeze Yesu yatureba ntago avuga ngo dore kiriya kinyabyaha abashaka kubwira ati yo wazaga nka gushyira mu mugongo ngo nguheke wabona urukundo ngo ukunde ugahinduka icya mbere kinesha kandi gitsindana urukundo umuntu ushobora kumubwira neza donc akabireka hari abambrotse hari n'umuntu ugeze kumbwira ati ngiye sinzagutwerera mfite gahunda yo kugutwerera mu bukwe ati nkakohereza nk'ibihumbi 500 cyangwa miliyoni ati ntabyo nzaguha ati wakoresha umukobwa umeze kuriya muri ADEPR wabuze umukobwa umeze gutya ibi binambara ndagije namubwira ati ubwo n'ubundi ntago wankundaga ku buryo wabikora wumva ko ndi umuvandimwe wawe ikiguzi cyari ibyo umwe wanyifuzagamo rero ubwo utabibonye genda ntago nutanwerera ntago Yesu azabura kuza kugira ngo abihagararemo ntago naseba ku rwego Yesu ninseba ni Yesu uzabusebye aramwanga ngo saba ngo unyishongoyeho ngo reka nze ngumbwire n'abandi bantu bangi bagukurikiraga bose bakubroke ndamubwira ati nta kibazo muvandi ese kuki utambaje ngo mbese wabitewe n'iki ahubwo ukaza umbwira ibyo ngibyo nyine niko abantu bateye abantu ntago ikindi nakubwira ntago ushobora kunyura abantu bose sibyo reka ngusetse waruzi ko niyo tubanga giye kwifotoza yifuze hano hose yinize n'iki byose hari ari kuza kavati yewe Irene ntabuze byose ashatse umukobwa w'umuturage nta kintu kizabizamarira ariko kuri njyewe ntago mu blaminga kandi naganyuranyije n'inyigisho ntanga
Yego. Kuko ntago nigeze mbwira abantu ngo mwambare gukiye kugira ngo mugaragaze agakiza. Nabwiye abantu birinde imyenda bashaka kwambara ikabambika ubusa. Cyangombwa no kunezeza mwuka rero uri muri wewe icyakora. Hari n'umuntu uri muri Oman, niba ari Oman, niba yitwane ninge kumuvuga izina. Uziko niyambwiye yarambwiye ngo amavuta yagiye kugabanuka uko wabwirizaga bigiye guhinduka ngo hari ibintu tazongera kwigishaho. Buke mu gitondo mbyuka ni kubwira abantu ko kwambara ubusa ari icyaha, kwambara utumini mini jipe ni icyaha. Imana kimwe cyane abantu dufite turacyafite urugamba rwo kurwana n'imbaraga z'idini. Abantu benshi bibwira yuko kuba umunyedini mwiza bingana no kuba waba umukristo mwiza, ariko akenshi hari igihe dusanga twibeshya. Hari igihe umuntu aba umunyedini mwiza ariko Kristo ataramumenya, Imana itarahabwa icyicaro muri we, akeneye kugira ngo atere intambwe yinjire mu itorero ave mu bata bw'idini. Ari nabyo kenshi bikunze gutuma abantu runaka bashwana n'abandi, avuga ati Imana iba muri iri dini, Imana iba muri iri ngiri, Imana ntiba muri iri ngiri, iba muri iri ngiri. Ariko nubasha kunesha urwo rugamba rwo kuba umunyedini uzinjira mu itorero by'ukuri, Kristo abashe kukuyobora utakigengwa n'amategeko y'idini. Hanyuma turimo turasoza, ndagira ngo twivugire ikintu. Abantu benshi barimo abo bagiye bakuvugisha hari bavuze bati ntabwo tuzamutwerera, dore asebeje Imana, taratukisha izina ry'Imana, ashatse umunyamahanga, ashatse umufilisitiya. Ariko aracyariho abantu bamenye ukuri, ukuri kurababatura, bamenya yuko dukwiriye kuyoborwa n'umwuka wera, kuko niwe Kristo adusigiye uzakora ibiruta cyane ibyo Kristo agomba gukora. Ndagira ngo twibwirire abo bantu, ku muntu wumva agifite umutima wo kugushyigikira, dore ko n'ubundi watubwiye yuko Imana agiye ikoresha abantu benshi kugira ngo bashyigikire mu ivugabutumwa, ntekereza ko iki ari ikindi kintu gikomeye cyane bakwiriye kuza kugushyigikiramo kugira ngo ubukwe bwawe buzabe ubukwe bwiza, buzavuge ubutumwa. Buriya iyo umuntu ari umuvugabutumwa ikintu cyose akoze kiba ari ubuvugabutumwa. Buriya n'Imana niguha imodoka ukazajya uyigendamo nabyo bizajya bivuga ubutumwa. Icyo kintu ujya ukizera. Icya kabiri, Imana nimara kuguhereza uriya mugore mu bukwe ubwabyo bikuriye kuvuga ubutumwa. Urimo ugenda mu nzira, mbese ugomba kuba uri ikise bajya kunavuga ngo ugomba kuba igishoro cy'Imana ahantu hose uri, Imana ikabyaza umusaruro. Ndagira ngo ugire ikintu tubwira rero ku bantu bumva bashobora kuba bagushyigikira muri ubu bukwe bwawe kugira ngo buzabashe kugenda neza. Ku byo twari turimo turavuga mbigarutseho, wenda hari akantu nibutse gakomeye, ni uko umunsi wa none idini, impamvu abapagani bavuga ngo yahindutse bizinesi, naba ari hejuru ukuntu bitwara, nabakurikiyeho, natwebwe abakristo bageze ahantu baba abafana b'amabwiriza y'idini aho kugira ngo bahinduke abigishwa ba Kristo. Niyo mpamvu musaba umuntu nkurikiye kano kanya haranira kuba umwigishwa. Reka mbwize ukuri Prezi, Kristo ashobora kukubuza gushyiraho ibisuko bitewe n'uko bishyiraho bigateza abantu ubiwe bikaguteza ubwibone cyane, ariko hari undi ubikora n'ibimuteza ubwibone. Nk'ubwo fiance wanjye narambwiye nabishyireho kugira ngo umusatsi w'ukure, wari uzi ko harimo abadeperi bamwe banganije barambwiye ati bakana nafotora amafoto, ati humure, ati nzi ko hari abari bugutuke, ati ariko nta kintu bigutwara, ati do njye simbifite nanjye ndasuka, ariko mba nashyizeho agatambaro kugira ngo nirinde amagambo yabo. Oya, kugira ngo birinde amagambo yabo. Umusatsi abadeperi suko batagira umusatsi, imisatsi barayigira ndetse na myinshi na myiza ye, ariko kubera amabwiriza y'idini nibyo ngibyo. Niyo mpamvu bamwe rero bibwiye ko njyewe nsengera mu idini yabo, ariko ntabwo ariho nsengera, nicyo ngicyo navuga. Aho ku kijyanye n'abantu bafite umutima rero wo kuvuga ngo uyu musore reka yamvuga ihari ngo tumuremere tumushyigikire, ubuzima bwe bukomeze kugenda burimo amashimwe, twuzuza amashimwe kubw'umugambi w'Imana ku buzima bwe, wenda sinzi niba ari bushyireho nimero yanjye, niba ari buyibabwire, ariko n'ubundi banyandikira babishatse, mba mufite nimero ye azayibaha, uzumva ari interested yo kuba yabikora. Kuko icya mbere si ukubikora kugira ngo unyemeze wemeze Plaisir, bikore kubera ko hari icyo wumvishije Imana ishyize ku mutima wawe. Icya mbere ni uwuhe mutima ugiye gutuma ubikora, kuko nicyo kizazana umugisha mu buzima bwawe. Imana iragukunda, Imana yifuza kugira neza, ariko ukuboko gutanga niko guhabwa kurusha ukwakira, niko guhabwa umugisha. Rero uzabikora ukorera Imana, ukora kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kwaguka, kuko nyuma yaho tuzashima. Nidushima rero bakuvuga ngo turashima Imana ko ibintu byacu byagenze neza, kanaka cyangwa se hari ababigizemo uruhare,
ntaga ari ngimana izaho umugisha gusahubwa izawoha wewe wabigize mu ruhare niko navuga giye kumanzira ne tugushimiye cyane umwanya waduhaye tugushimiye uburyo ubashe kutubwira intambwe imana iguteje no kuri nanye cyane imana cyane buriya byajyaga bimbabaza cyane kubona umuntu w'umusore nkawe uhagarara imbere y'abakozi b'imana abantu yo ko wisiga abantu babo papa abantu babo byeyi ukababwiriza ubutumwa bwiza ukiri ingarago ni ibintu biba bibabaje cyane ariko murumva murumva mu nzira murayumvira ari je umuntu abane maratanga n'umwanya kugira ngo abandi batambuke murayumvira ngo abantu babasore abantu babasaza imyaka yari president ninde murushaka murushaka kugaragara wo ugaragara kuri kiganiro cyose president giye kubukubita hasi president turagusengera imana igukure mu busore imana iguha umugisha mwinshi cyane imanzi kandi imana ikomeze ibashyigikire cyane nge nakunze cyane uburyo umukobwa imana iguhaye ari umukobwa ukunda kuba imbere y'imana cyane no gusenga aba mu bihe byiza byo gusenga mu buryo ntarigera mbona uriya umukobwa mwiza ufata ibihe byo gusenga akaba imbere y'imana nta kindi cyane marasengera amasengera afite umutwaro wo gusengera abantu ngo bakizwe ivuga butumwa rigende neza ni ibintu bibantu hakeye ariko kandi ni bitumenyesha yuko naba Esther bakiriho mwisi barahari buriya Esther ngo ari umukobwa mwiza hafi Miss Demonde ntago zizere ne wanjye nge niwe nzi ubundi iyo bavuze Miss Wisi ubundi yari mama mbere ubwo ngo yabaye Zerine Zerine ni mwiza ni umukobwa mwiza kandi wujuje ibisabwa byose kugira ngo akorere Imana kandi ibintangarugero Perezida ho kano gatindeho umuntu ashaka kwibeshya ko yenda yabonye ari amafoto ngo yambaye ngo ikanzi ce hano ngo ari mini cyangwa se afite ibisuko akavangwa ntago ari mwiza ubwiza bwe ninjubuze nge tuganira yego ariko ibaze guhura n'umuntu mujye abandi bakobwa basenga ngo mana makazi mu mugabo we ibyo ntago bisengera arimo arasengera umurimo w'Imana mukaganira mukarinda mumenyana mukamara no kweza umwaka ari byo binasengera ukavase bite warasaze cyo kintu kiba gikomeye muri rusange twabikubira mu kintu kivuga ngo hari igi Imana iguhamagara ugasigara utirebaho ugasigara utitekerezaho ahubwo wowe ugashyira imbere cyane ubwami bw'Imana ntekereza ko ari cyo cyiciro Imana yamushyizemo ariko kandi Imana ishimwe yuko yanamurebeye ibyo atabashaga kureba imuhereza umusore umukwiriye ari nayo mpamvu tugiye kumusaba kugira ngo asengere abasore bagenzi be agiye gusiga mu bugaragu wenda ngiye washatse abari kumusengera nta kibazo ariko asengeye abantu benshi badukurikiye kuri kamera kugira ngo Imana izabagire neza kandi mu by'ukuri wenda atari n'urwenya Imana data twese igibasha gutanga umufasha ugukwiriye mu gihe wowe waba warakoresheje imbaraga z'umubiri imbaraga z'amaso abasore turitegereza cyane ukaba warakoresheje imbaraga z'amafaranga ukagerageza kugaragaza amafaranga cyane bikanga ariko igihe cy'Imana gikwiye Imana ikaguhitiramo umufasha ugukwiriye uzaza kukuzuza mu buzima bwawe iki kintu gitindeho kuko abantu barimo barubaka ingo wibwira yuko ubatse ushatse umukobwa mwiza ushatse umusore cyangwa umugabo mwiza ushatse umuntu ufite amafaranga ukibwira yuko urugo rwawe ruzamera neza ariko kuko utabashije guhuza n'umugambi w'Imana urugo rwawe ukaba rwamara igihe gito cyane hanyuma indi minsi isigaye ikaba iminsi y'umubabaro reka dusengere abantu badukurikiye ku muntu wese wabihaye agaciro ari muri iki cyiciro cy'ubusore cyangwa se ego cy'ubusore dufata umwanya wo gusenga kandi ugire no kwaguka muri we no kwizera Imana yuko ibyakunaniye cyangwa ibyo ubona utakwishobora kwishoboza Imana izabigushoboza ni karibu kimwe mu bintu nakubwira mbere yo gusengana nabwira n'abantu badukurikiye nuko urugo ni proje y'Imana ni biri mu mugambi w'Imana rero hari ibintu wasaba ababyeyi n'inshuti bakagufasha nabasaba ko munwerera nabasaba ko munshyigikira nabasaba ko mwamfasha mukandangiraho njya kwivuza nabasaba iki n'iki ariko hari ikintu ntabasha kubasaba kwabwira ngo mumitiremo umuntu tuzabana cyangwa munshimire buryo bigezaho ngaho umanika amaboko kavango man ahangaha givings up bivuyemo wowe nyobora niyo mpamvu bibiri tubwira muri Zaburi 37:5 ngo erekeza cyangwa se
saba Imana kugira ngo ikujye imbere urugendo rwawe uzarusohoza amahoro. Rero muwe muntu dukurikiye wabanye natwe reka tugushimire mbere ya byose mbere yuko dusenga kuko wafashe umwanya kumva iki kiganiro. Ni kirekire wafashe umwanya wawe ugitega amatwi ariko hari ababyeyi turi kumwe hari abapapa abasore abakobwa mureke twese dufatanyirize hamwe. Nkunda gusenga nkuko ukabona nari nkabwira umuntu uti ahantu uri tekereza ko turi ahantu mu cyumba kirimo amasengesho. Noneho uko ndibuze gusenga nawe uzamure kwizera cyangwa se nawe ufata ibihe usenge. Iyansubije kangirira neza kandi ndahamya nashidikanya ko yangeneye umufasha unkwiriye. Ntaga nkwiriye kuko afite ibigaragara inyuma abantu bose batangarira ariko afite umutima ufutunze ubutunzi abantu bose bakifuza. Niyo mpamvu rero Imana ari byo yangeneye kandi ntaga ari byanjye gusa ahubwo nawe ifite uwo yakugeneye umeze gutyo hari n'uwo mubana bimeze gutyo hari abantu benshi musoni batanga ubuhamya bakatubwira ibintu bikomeye Imana bakoreye ku buzima bwabo. Mwababyeyi imwe mumfashe dusengera urubyiruko na Prezida arimo ndetse na Thierry mwabakobwa n'abasore mwe mureke donc aho muri ubwanyu mwisengere nubwo Prezida avuze ngo ni musengere ariko nawe akeneye kugira ngo Imana imukore igitangaza. Nzi neza ko nzagaruka hano kuri kamera n'ingi uri kumukoresha ikiganiro kandi nzamubaza ibibazo yambajije do ngiye byo nzamubaza bizasega afite uruhara tuzatujya kumwogoshesha ariko ntate byaga. Reka dusenge rero mureke dusenge dusenge. Data mwiza turagushimye tugushimiye kuri Imana ivuga muri Yeremiya 33 murongo wa kabiri ngo niwe ugira ikirema ukagikomeza. Tugushimiye ko mwami Imana waremye data umwana w'umuntu ukamuha ubutware bwo gutwara ibiri ku isi byose akanabitegeka. Tugushimiye mwami Imana ko waduhaye ubwo bushobozi ndetse ukatubwira ngo uduhamagariye kugira ngo tugire ishusho yawe duse nawe. Mwami gusa nawe suko turi inzobe twirabura abazungu n'abandi bafite urundi ruhu ahubwo ni imirimo n'ibikorwa mwami Imana bishushanya cyangwa bigaragaza kubaho kwawe muri twebwe kuko wavuze ngo ntago isi n'ijuru ngo byabasha kuguhaza ngo ahubwo wahisemo gutura muri twebwe mwami tukubera ubuturo mwami. Nibye agaciro kuba isi ari nini cyane ariko ukavanga isi n'intebe y'ibirenge byawe ngo ari ku mutima wacu ngo nushaka guturamo. Mwami tugushimiye ko wahisemo ko tukubera ubuturo buzima tukakubera isengero z'umwuka aho uba mwami dufite ubuzima bukuramye buguhimbaza ukanezerwa turabigushimiye. Tugushimiye kubwa ababyeyi bakurikiranye iki kiganiro mwami Imana wahaye umugisha bakagira ingo z'umugisha hari abageze mu zabukuru bakurikiranye iki kiganiro hari abafite abuzukuru n'abuzukuruza hari abadukurikira mwami bari muri Afrika Asia Amerika Canada Australia ndetse no mu Burayi n'ahandi hose mwami nzi neza ko aho hose ubasha kwagera kuko aravuze muri Yeremiya ngo mbese mwibwira ko ndi Imana ya hafi gusa nari Imana ya hose nakuri. Mwami tugushimiye kuri Imana ibera hose icyarimwe rero muri kano kanya mwami tugushimiye abo bakezi gakomera tugushimiye ndetse n'abo mwami Imana uri murategura kugira ngo iyi 2022 bayisokemo bafite ubundi buhamya bwo kuba batakiri singo mwami Imana ndetse ibyo byangezi wanje nanjye mwami ndakubona haramahita mwami Imana nifuzaga ariko wowe warebye ibinkwiriye uravanga reka nkugenere ibigukwiriye nkudodere ibigukwiriye bitazakujabuka mwami Imana uhitamo ko bigera ku buzima bwanjye ndabigushimiye nshimiye ndetse n'abandi wabikoreye ndetse n'abukomeje kugenda ubikorera. Mwami Imana nshimiye ko abasore n'abakobwa bakurikiranye iki kiganiro nabo ubahaye abafasha abatware mwami Imana b'umumaro mwami Imana bajyanye niyereka ushaka kugira ngo basoze umugambi wawe. Tuzi neza ko urugo ari umugambi wawe tuzi neza ko urugo mwami Imana ari umushinga uteri inkunga ukawushyigikira ababyeyi baduha ubutunzi inshuti zadushyigikira ariko ntago zishobora kuba zaduha mwami Imana amaso abasha kureba ibidukwiriye muri iki gihe. Ndagusabye rero ngo nawe nabo mwami Imana urushaho kubagirira neza ubakomeze ubagure. Icyo ngusaba ni ukugira ngo mwami uko twabashije kubana hano muri iki kiganiro mwami hari byinshi twifuza kugira ngo tugukorere mu buryo bukwiriye. Ndagusabye ngo ukomeze uhagurutse benshi bo gushyigikira ivuga butumwa ryawe. Ndagusabye ngo mwami Imana uhagurutse ingabo zawe kugira ngo zidushyigikire ibyo dukora mwami Imana ibyo tugenderamo uduha amaso yo kureba ibintu uko mwami ushaka kubibona uduha ibitekerezo byo gutekereza mwami Imana uko ushaka maze kugira ngo turusheho gusoza umugambi wawe. Umugisha rero abakurikira iki kiganiro ndetse n'abakurikira urubuga kandi mwami n'abagira uruhare kugira ngo ibintu byose bikomeze gutambuka ubagirire neza bana natwe muri byose. Icyo dusabye kandi mwami dusabira buri umwe wese no kugira iherezo ryiza ry'abakiranutsi nibyo dusabye twizeye mu izina ry'umwami n'umukiza wacu Yesu Kristo amen.